Rene. Yo. Bimeze bite? Man, icyo gikori uri ugikuye? Ntuzi ko ibigori ari ibiryo by'abatindi wagiswaho? Sajya ureka manu, ubu sinzara iba ari danger, iki n'iki, wowe ntabwo uba ushona. Akumana, reka nkubaze, ubu nka wa mwana utereta aramutse akubonye uri kurya ibigori azi ko ari iby'abatindi, ubu urabona yabifata gute? Sajya Wagicucu. Ubireka ahantu, ubu se uba ubona inzara iba ari danger, wowe kugenda imisozi itabati, iki n'iki, umuntu akagaruka ibigori biba bikenewe. Dore mba nabuze na posho, saa sita biba byanze. Ah, basi reka tujye kwikopesha akarubo k'ubugari, turebe ko twarya saa sita. Ako man, waretse nkanza nkirira ikigori cyanjye ko ntabirenze, wese nagufata ahubwo. Reka, njyewe narya ibiryo by'abatindi man, njye ntabwo narya ibiryo by'abatindi. Uzabaze njyewe Shani Fabi, ipfundo nyaryo narihaye, ntabwo narya ibiryo by'abatindi. Ah. Man, igihe sitizo sinaheza kabisa, dore tuba twarabaye iki n'iki, ari danger, ahubwo no kuba ngo ndaje, urumva umenya isize hano, ubu mfatiye nako, reka njye kunywa amazi. Ngufashe. Ndaje Ntarebe. mpite ngaruka. Cya kigori cyawe kinaryoshye pe. Umuginga arihaye. Ako se man, nzi kuri danger wallahi, ikigori cyanjye kigiye he? Wapi wapi man, imbeba ziraje zirakirya, zimaze kukirya mpita mfata akantu kari gasigaye mpita ngashyira mu kanwa. Ako man, ntabwo ndaburiza kabisa, wambwiye ko utarya ibigori kuri umusirimu none. Man, Nawe uri fake nuko ari wallahi. imbeba, ni imbeba, ni imbeba Imbeba pe. Si imbeba iturutse man? None Dore se igipangu, imbeba ivuye he? Hariya hirya Oya, hirya ntukajye imbeba. ubeshya, ntukajye. Aha.